Ukunda Rayon Sport, waba utayikunda, ibyo turabirenga tukareba iby'igihugu. Ubu isigaye byaba ari sawa. Erega akakubwiza ukuri. Se ibyo ngibyo? Oya, ntabwo ndi mu gukora mobilisation, nta nubwo gusabye kunyeditinga. Ariko Yakubita igitekerezo cyanjye. Nushaka ureke gufana, ariko uze urebe match hariya hose na za Pawulo n'ibindi please, narakwiyamye njye. Nyiyama, Umva nkubwire, njye ntabwo uri nyiyamye. Wowe uri data. Ntacyo nabivuze. Njye Nawe ko umva, ntabwo ndakubajije, njye ndi umwana wawe. Ntabwo nanjye sindi uwawe. Nabwire rero, ndashaka Ubwo rero kubwira umuntu yishyuye ibintu byo akaba yibereye kuri Please, stade, ndashaka kubwira arimo kwifanira indi ntukajye kipe, uza ababwaga Abanyarwanda ntabwo wowe n'Amavubi. Umva nkubwire, data igihe Amavubi yapfiriye ndabizi, ntabwo ari Ese wamusimbuye. Ariko niyo ikibazo. Ntukajye uza wiha ibintu byo gushaka. Oya, nta bintu gushaka. Reka kumpa Jewe ndi umurongo. kugira ngo Ndakwiyamye. hatagira umuntu ubona nishyuye ayanjye Ayawe se ndi kwifanira Gor Mahia, ujya wesha. agatangira ngo Abanyarwanda Ayawe. Abanyarwanda, Amavubi igihe azakina turakizi. Oya, na Gor Tuzaba Mahia turi nimushaka gukina, muyijye inyuma. Amavubi Ok, tuve azaba ari mu gukina. Tuve winjira umwanya. Hanyuma rero, bakunzi ba Gasogi, Ahubwo aho les hommes intègres, rero ndashaka.